Imirasire STV isoko y'ibyishimo. Nitwa Stephen. Ubwo nahise mpindukira kugira ngo nigendere, mpita mbona Debbie arimo kuza nsanga. Nahise mpindura isura kugira ngo atabona uko nari imeze. Ahita nsuhuza maze ndamubwira nti waramutse, ariko nari nzi ko uzahura nanjye ejo hashize ariko ntabwo wigeze ugaragara. Debbie aransubiza ati niko byagenze. Nahise ngira inama itunguranye kandi unyihanganire kuba naragutengushye. Nuko ndamureba ndavuga nti ni ukuri se naragukumbuye. Urabona hari hashize igihe kinini tutavugana neza kuva twava muri Amerika, nifuza ko ibintu byagaruka uko byahoze mbere. Debbie yazunguje umutwe avuga ko yemeye, arangije arambwira ati ndakumva, ariko nawe urabizi ko muri iyi minsi mpuze cyane. Ndamubaza nti uyu munsi nijoro suraza kubona umwanya? Aransubiza ati ndaza kuguhamagara nimara kumenya gahunda yanjye y'uyu munsi yose, ariko bisa nkaho ndaboneka. Ndamubwira nti ni sawa, ubwo ndategereje ko mpamagara. Ubwo yahise agenda nanjye mva aho ngaho ndagenda. Nitwa Stella. Ubwo njye nahise ninjira mu cyumba bitorezamo, mbona abakobwa aho bari hose. Umutoza yari ataraza kubera ko nta muntu n'umwe nari nzi navugisha, nubwo nari mu isura ya Jenny. Niyicariye ku ruhande hamwe na za mikoro, bamwe barimo baganira abandi babyina ndetse n'abandi baseka. Nabonye abakobwa batatu bari mu nguni barimo bandeba banavugavuga ibyo ntazi. Mbonye uburyo barimo kunyitegereza nabi cyane, nanjye mbahanga amaso maze nkivugisha nti ndabizi mwa bakobwa mwe ko ari mwe muri gutuma Jenny agira ibihe bimukomereye kandi ari inzirakarengane, nta nubwo muri beza nkawe. Ubwo batangiye kuza banyegera, bangezeho umukobwa umwe warebaga nabi yegera imbere. Yari yambaye imyenda isa hose ndetse n'inkweto, ndetse ibyo yisiga bya mukorogo bituma asa n'idayimoni. Ndebye uburyo amezemo n'uburyo areba, kwihangana byarananiye maze nseka nshyize ikiganza cyanjye ku munwa, nkeka ko ibyo byatumye ababara kurushaho. Nuko arambwira ati niba uri Benny cyangwa nde, uyu munsi ukorana ubwonko bwawe kuko uri gutuma dukomererwa muri iki cyumba mu gihe cyo kwitoza. Nuko undi mukobwa bari kumwe aramwikiriza ati yego nibyo rwose, uko atambuka biratubangamira cyane, ese kuki utabivamo ubundi ko nta muntu n'umwe uguhatiriza hano? Undi nawe arabikiriza ati niko bimeze, ntabwo ari itegeko ko ugomba kuba umubyinnyi, rekeraho kwigira ibyo udashoboye utazi no gutambuka. Nuko mu mutima ndivugisha nti Mana yanjye, ubu ibi nibyo Jenny anyuramo buri munsi? Ni gute yihanganira uku guharabikwa kw'aba bakobwa buri gihe? Yemwe bakobwa, ubu koko buri gihe muba mumeze gutya? Nta muntu n'umwe mwifuza ko abarengaho? Narahagurutse maze abakobwa ndabareba, maze ngenda ntunga urutoki ku buri umwe wese mvuga nti wowe, nawe. Ubwo abandi bakobwa bose bari impande zacu bahagarika ibyo bari barimo, ubundi baratureba. Ubwo bose baranyitegerezaga, ntabwo bigeze bandeba ubwo bakobwa bamparabikaga, ariko bandebye ubwo njye nari mvuze. Narabirengagije maze ndavuga mbwira bamwe ntatunze intoki nti mwibagiwe kwireba mu birahure mbere y'uko muza kwitoza. Mugomba kubanza kwita ku masura yanyu ateye ubwoba mbere y'uko mwita ku makosa y'abandi bantu. Nuko nongeraho mvuga nti mugomba gushaka ikindi kintu kizima cyo kuvugaho, murekere gutakaza igihe cyanyu muvugavuga abantu b'inzirakarengane. Kandi mbibutse nitwa Jenny, ntabwo ari Benny. Bose baratunguye cyane. Nuko numva bamwe batangiye kuvuga bati yabuze ubwenge bwibutse cyangwa ni ibiki byamubayeho, ese ubundi murabizi neza ko ari Jenny? Nuko umukobwa umwe baravuze ati Mana yanjye, ndumva wahindutse ikindi kintu iri joro, ubanza tugiye kuzabona umuntu uteye ubwoba nyuma y'amarushanwa agiye kuza. Ako kanya hahise hinjira undi mukobwa yambaye neza bigaragara cyane rwose, imyenda ye ihishe ku gituza gusa hejuru, irindi ari ukwigaragaza. Mu kwitegereza neza ndibwira nti uyu si ubwa mbere mubonye, ni wa mumodo umwe umusore mwiza akunda. Uko ajya imbere aravuga ati bakobwa mureke dutangire. Ba bakobwa batatu twavuganye nabi babanze kundeba nabi mbere y'uko bagenda. Ubwo twakoze imirongo ya 3-4, ubwo twari 12. Nuko aravuga ati mureke turebe ibyo mwize ejo. Ubwo ndibwira nti nkora iki? Nta nubwo nzi ibyo bigishijwe ejo, ni gute ndi bubigenze?
ubwo yahise acuranga indirimbo baratangira. Ubwo nanjye nakurikiraga ngakora ibyo barimo gukora ariko ntibihure. Ubwo wa mukobwa aranyegera maze arambaza ati ese wowe witozanyije nabo koko? Nazunguje umutwe mwikiriza ndakomeza. Wa mukobwa warebaga nabi yaramwenyuye maze ansunika ku ruhande abishaka. Ubwo naguye hasi mvunika akaboko ndasakuza nti ubwo bose bahageze kubyina barandeba. Wa mukobwa uri gutoza arunama amfata ukuboko arambaza ati ese umeze neza? Wakagombye kwitonda. Umukobwa avuze gutyo mu mutwe wanjye natangiye kwibuka. Ubwo twari turi mu cyumba twitorezagamo. Ubwo mvunika akaguru ubundi ngwa hasi. Wa mukobwa twari twicaranye wa munsi wundi ubwo nibukaga nanone arunama amfata ukuboko maze arambaza ati Stella umeze neza? Wakagombye kwitonda. Yabivuze icyo gihe neza neza ari kwitwara nk'uko uwo yari ari kwitwara uwo munsi. Ubwo inyuma yacu twumva ijwi ry'umusore arimo kuvuga ati Stella, Debbie mumeze neza? Nuko ndavuga ntimeze neza, nuko nari nkoze ikosa cyane. Uwo mukobwa arongera arambaza ati urabizi neza ko umeze neza? Maze amfasha guhaguruka. Nkimara kwibuka, ubwo arangije kumbwira ayo magambo ameze nkamwe nibukaga nabwiwe ntarapfa, isura ye noneho nahise nyibuka neza uko yandebaga nk'uko yigeze kundeba nkiri muzima. Natewe ubwoba n'ibyo nari nibutse, nakomeje kumureba mu maso nacanganyikiwe. Nuko ntangira kwivugisha nti Debbie. Nuko ndibwira nti niba uyu ari Debbie uri kuza mu bwonko bwanjye nibuka, byanga byakunda agomba kubaza impamvu n'intandaro iri inyuma y'urupfu rwanjye, kubera ko yari inshuti yanjye magara. Ubwo nawe yandebaga mu maso bisa nkaho byamucanze. Nitwa John. Ubwo njye nari ndimo kwisomera impapuro mu biro byanjye. Numva umuntu arakomanze ndamwikiriza mubwira kwinjira. Amaze kwinjira n'ubuye amaso mbona ni Cassandra. Noneho imyenda yari yambaye yari indenzeho, ikanzu ngufi cyane ku buryo yagaragazaga neza ibice byo hasi igice, hejuru igituza cyari gihishaho igice kimwe gusa, amabere ye yaragaragaraga hejuru. Ubwo yahise yinjira amaso yanjye nari nayahanze ku mubiri we ubwo yazaga agana ku ntebe nari nicayeho. Nari narisezeranije ko ntazongera kuba umukinnyi ukundi, ariko kubona Cassandra muri icyo gihe byatumaga kwihangana binanira. Numvaga nawe agomba kuba uwanjye. Nubwo wari umunsi wa kabiri mubonye, nagombaga kumutereta. Ubwo ageze ku ntebe yanjye araharambika impapuro aransuhuza, arambwira ati mwaramutse nyakubahwa, bwakeye neza? Cassandra ndamusubiza nti bwakeye neza, wowe se? Nuko ahita ambaza ati ariko nta no kumbaza ibyo nakubwiye ngomba kukubwira. Nuko ndamusubiza nti unyihanganira inshuti, gusa ibyo nabyo nshaka kubimenya. Nuko ahita anyegeraho nari nicaye, anshyira ibiganza bye ku rutugu rwanjye ankorakoraho mu buryo bwo kunkurura. Nitwa Stella. Ubwo Debbie yampamagaye izina rye, abantu bose baraceceka barandeba. Nuko arampagurutsa maze arambaza ati umeze neza? Nuko ndihagurutsa maze arambwira ati ushobora gufata akaruhuko k'iminota 5. Debbie ndamusubiza nturakoze cyane. Navuye mu murongo ubundi njya kwicara ahantu nashoboraga kuba ndi kubareba bose. Nakomezaga kwitegereza Debbie ukuntu arimo kubavugisha. Ubwo bendaga gutangira yarandebye nkaho atanzi, ubundi yongera kureba ababyinnyi. Nyuma y'imyitozo yaje aho nari nicaye, ubundi anyicara iruhande arambaza ati akaguru kawe kameze neza noneho? Ndamusubiza nti yego kandi wakoze kunyitaho. Yariruhukije maze acecekaho akanya gatoya, maze arambwira ati nyine ibyo bikunze kubaho rimwe na rimwe. Arongera arambwira ati ntuzongere gutuma ayo maguru yawe meza akomereka, ugomba kwitonda. Ibyo abimbwira arimo kumwenyura, maze ndamubwira nti nukuri, gusa unyihanganire kuba nitwaye nabi, ndavuga guhamagara izina ryawe. Namuhamagaye ndi mu ishusho ya Jenny, niyo mpamvu nari ndimo kumusaba imbabazi. Nuko aransubiza ati ibyo nta kibazo, nta mpamvu yo gusaba imbabazi, gusa uburyo wampamagaye bwanyibukije umuntu umwe. Debbie namurebye mu maso maze nzunguza umutwe. Ndamubwira nti nuko bimeze? Ndebye ku maso hawe birasa nkaho iyo nshuti yawe iri kure yawe, cyangwa mukaba mutakivugana. Debbie yaracecetse akanya gatoya mbere yuko ansubiza, maze aransubiza atari kundeba ati iyo nshuti yanjye yarapfuye. Uko yavugaga ku maso he nabonaga ko abivuganya akababaro. Ndamubwira nti ihangane nukuri. Arambwira ati meze neza nta kibazo. Arakomeza n'akababaro, arambwira ati inshuti yanjye akiri muzima yari inshuti yanjye magara.
ndetse nta nubwo nizera ko yapfuye, ariko ibimenyetso byose bigaragaza ko yapfuye. Byari bibabaje kandi biteye agahinda. Amagambo ya Debbie yarancanze cyane. Yavuze ko atigeze yizera ko inshuti ye yapfuye. Nkibaza impamvu avuze gutyo. Ndamubaza n'amatsiko menshi nti kubera icyo uvuze gutyo, kubera icyo utigeze wizera ko yapfuye? Nuko arandeba n'isura iteye impuhwe aransubiza ati kubera ko umubiri we utigeze uboneka. Nitwa John. Cassandra yari iruhande rwanjye ansaba telefone yanjye ntangira kuyishakisha. Nibwo nahise nibuka ko nayibagiriwe mu modoka yanjye. Ndamubwira ntunyihanganire, biransaba ko njya kuyitora mu modoka. Nuko mfata ikaramu kugira ngo nandike nimero ze. Ndamubwira nti ahubwo wowe wampaye nimero yawe nkayandika ko ndi buyishyire muri telefone ninyifata. Ubwo ngiye kuyandika ahita nsunika ukuboko arambwira ati ndashaka kuyiyandikira muri telefone yawe, genda uyizane. Nuko ndahaguruka ndamubwira nti okay, niba ari uko ubishaka reka njye kuyizana, ntago ndi butinde. Ubwo nahise nsohoka. Nyuma y'iminota mike telefone mba ndayifite. Ngaruka ku biro byanjye ndimo kwisetsa cyane n'ibyishimo byinshi. Ubwo ngeze imbere y'ibiro byanjye mpengereje mu idirishya mbona Cassandra arimo gusakasaka akabati kanjye, asaka n'intebe ndetse n'impapuro zihari. Uburyo yarebaga ku maso byasaga nkaho hari ikintu cy'ingenzi arimo gushakisha. Mbibonye mpita nanjye mpinduka nibaza ibyo arimo gushaka. Ndibaza nti ese n'icyo arimo gucukumbura ibintu byanjye? Ubwo nafunguye umuryango ahita asubira vuba vuba aho yari ahagaze yigira nkaho nta kintu cyabaye. Arambaza aturaje. Ubwo nahise njya mu ntebe yanjye nongera gutondeka neza ibintu nkuko nari nabisize. Yagerageje kunkoraho ariko ndamwangira. Nuko ndamureba maze ndamubwira nti ibyo washakaga se wabashije kubibona? Yuko yigira nkaho ntacyo azi. Arambaza atushatse kuvuga iki? Nuko mureba mu maso ndamubaza nti ninde wagutumye? Nitwa Stephen. Cassandra amaze kumbwira ibintu byose ukuntu John yamufashe, nahise mukubita urushyi runini cyane ku buryo rwamukuye aho yarahagaze agasubira inyuma. Nuko ndamubwira nti ni gute waba umuntu utagira icyo yitaho? Ntago nakubwiye ngo uze kwitonda mu byo ukora. Nuko ndakubabarira kuri iyi nshuro, ntago ndakubabarira. Itegura kubona ibintu bibi cyane. Cassandra yandebye mu maso arimo kunyinginga ngo mubabarire. Ati ndakwinginze ntabara, ngusezeranije ko ndakora buri kimwe cyose ushaka, ndakwinginze mpa yandi mahirwe. Nazamuye ukuboko kwanjye ngo nongere mukubita urushyi, ariko nkumanika mu kirere ndimo kumwitegereza. Ndongera ndakumanura ngabanya umujinya wanjye. Ndamubaza nti ngo yandi mahirwe? Andi mahirwe? Ndambiwe iyo mvugo yawe buri gihe, kugeza ryari nzarangiza kuguha ayo mahirwe? Cassandra yahise ajya hasi ku mavi arapfukama ari no kurira, maze arambwira ati nindamuka mpombye kuri iyi nshuro nushaka uzanyice nshyizeho ubuzima bwanjye. Nuko ndamwenyura ndi no kuzunguza umutwe. Ndamubwira n'umujinya mwinshi nti sawa, nunanirwa gutuma yongera kukwizera ngo urangize misiyo yawe, nzagukuramo umutima wawe maze umurambo mwujugunye mu inyanja uribwe n'amafi.